Umwana yafashwe ataka mu nda, ataka mu mutima, ataka no mu mutwe, nkaza mvuga ngo ni inzoka, mujyana kuri jafi, baravuga ngo ni fevure, bavura ari malariya, ngo ariko umwana abaho guhera, mujyana ku maombi, uvuye ku maombi, mujyana muzungurukana, bambwira ko yoba ari n'ibitengo, birananirana. Umwana yaragize igihe agwaye nyine naje narahangayise ngo habe ku cyumweru haza umuganga warunzaniye umuti undi mwana urwaye hemoroide ndamubwira nti naza ndebere n'uyu uko indwara yagwaye nyine yaranshobeye kuko ngize igihe mvuza nabuze yanze gukira ayimurebye aravuga ngo uyu mwana baramuhemukiye bamukoreye bya furambi ndamubwira nti byo avuze niko aravuga ati nibyo noneho n'umuti nakuzaniraga ntawo nkizanye umwana umufata umujabukane mujyane kuri general ukenda mujyana nako nsubiye inyuma gato ndamubwira ntese kuki umwana atambwiye arambwira ati ntabwo yakubwira kuko uvuga ko umwana wawe agwara akabikageza n'aho ahera kandi akaba ari nk'ibintu byo kuvuga vuga ati nihahamuka yakorewe kuko imyaka yari itabimuhanguriye nuko ati none se nabimenya gute navuga gute arambwira ati bishoboke kuko iyo tabura umwe nyinije yakora nk'ibizima atumubembereze arabikubwira ngo habe ku cyumweru mu mugoroba ndamubwiye umwana ahita anyemerera arambwira ko ari gapere bamufataga uwo niwe yarereraga namubajije ndetse yagufashe kangahe ahita ambwira ko yamufataga iyo umugore yagiye mu gatanu ati hari n'ubundi yamufashe harimo asiga umugore ku gitanda umugore yumva ari kumwe umwana aniga umwana amubaza ko nibikarimo aramubwira ngo ari kumufata umugore amusubiza ngo ubikora ariko ibyo ukora bizagukoraho ubundi bukeye umugore nawe araza bombi bari kubamufata bombi bari kumwe undi munsi yazanye imbuga itarambwira ngo ninzasubira nsinkabivuga ibyo nkoregwa nimbivuga nza azahita amenya icyo kwa bivuze ko mbivuze ahita anyohereza ibintu ngo bizaza binshombagura ku mubiri wanje bimeze nk'amasindano mpita ahita abimenya ko nabivuze mbwira umwana ntese ibyo kuki utagaza wamiriza abandi ko nari nzi baturanye n'abandi ati yagaza azana ikintu akankurura umwuka si ku buryo ntamenyaga uko bihaba bigenda hari n'igihe nabonaga nk'aho mbwereye ati hari n'ubwo yazanaga amaboko akaza yinjiza mu nda ubundi agakurura ururimi mu kanwa ibyo byose nibyo yankoreraga ubwo nyine biradutangaza nyine njyana umwana ku bitaro kuri generale dogita aramupima asanga umwana yarangiritse ndamubwira ati nampe urwandiko ahita avuga ko urwandiko azaruhara polisi ndaza bimenyesha abapolisi namenyesheje abapolisi ku wa kabiri no ku wa gatatu ndarega nyine mbibwira opeshe tubareke aravuga ngo aramufata avuye ku ishuri binyanga mu nda kuko nyine uwo riraje ku ijoro ari urirara ndaza ndamusanga ahisa mbona azunguruka inyuma y'inzu asanga abandi bari mu nzu aho bakefu bose bari ku nama ninjira nja kubwira abandi ba opeshe bari bahari nyine bagomba gufatira amagambo uyu rufora aradufata nyine aratubaza nawe yumva ibyiwe ahamagara rugazura aradufata nawe kuko nyine turi kuvuga aramfata n'umwana rugazura yumva ko ababwira ngo nibagende bamucunge bamugurire marite bagume bamusahurishe kugira ngo babone uko bamufata ibyo nzizo nareze araho imbere yabo tubareke nawe ngo ashike mu biro yandika urwandiko aruheza muyoboka aruha kapiteni aruha chefu de posta bose ubareba naho sostene ejo niwe wabimbwiye bukeye nyine numva ngo umuntu yacitse sinamenya uko umuntu yocika kandi babizi naramureze bari kumwe none ndasaba ko bamushakisha niba bamufite ntaho yagiye kuko babizi ahari hose bamuzane afungwe kandi azavuza umwana wanje na mama onije yandi nyine yabinsaidiyamo ikihutira kuvuza umwana kuko umwana ageze ku buke
imurenge.com.